Alleluya, Kristo yazutse, Alleluya. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, Amen. Amahoro bana b'Imana, nimuhumure. Imana iradukunda, yo yatwohereje umwana wa Yezu Kristo kugira ngo aducungure. Kristo ni muzima, Alleluya, Alleluya. Tugeze ku cyumweru cya Pasika, izuka rya Nyagasani. Kuri iyi tariki ya 31 Werurwe 2024, dufite ibyishimo byo guhimbaza Pasika. Tukaba tumaze igihe mu kababaro, mu gahinda. Yezu wadupfiriye, Yezu wababaye akadupfira. Uyu munsi turahimbaza izuka rye, kwa yatsinze ikibi, kwa yatsinze urupfu. Tujya kuzirikana ku masomo dufasha kunyibutira kuri iyo byishimo bya Pasika, umutsindo wa Kristo. Isomo rya mbere ni mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa, umutwe wa 10, umurongo 34 wa 37 kugeza kwa 43. Petero ageze i Kayisariya ku mategeko y'ingabo z'Abanyaroma, aterura agira ati, mwese muzi ibyabaye muri Yudaya yose, bihereye muri Galileya nyuma ya batisimu ya Yohani yigishaga. Muzi n'ibya Yezu w'i Nazareti, ukuntu Imana yamusize amavuta y'ubutore, bigisha Roho Mutagatifu, ikamuha n'ububasha. Nuko yagendaga agira neza aho anyuze hose, akiza abahanzweho na sekibi bose, kuko Imana ari kumwe nawe. Natwe rero turi abahamya b'ibyo yakoze mu gihugu cy'Abayahudi kimwe n'i Yerusalemu. Bamwishe bamumanitse ku giti, ariko Imana yamuzuye ku munsi wa gatatu imuha no kwigaragaza. Atari kuri rubanda rwose, ahubwo no ku bahamya batoranyijwe n'Imana hakiri kare, twebwe abariye kandi tukanywa kumwe nawe aho amariye kuzuka mu bapfuye. Nuko dutegeka kwamamaza no guhamya muri rubanda ko ari washyizweho n'Imana ko umucamanza w'abazima n'abapfuye. Abahanuzi bose bemeza ko umwemera wese azaronka imbabazi z'ibyaha abikesha ububasha bw'izina rye. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi 118. Nguyu munsi Nyagasani yigeneye nutubera umunsi w'ibirori n'ibyishimo. Nimusingize Uhoraho kuko ari umugwaneza, kandi urukundo rwe ruhoraho iteka. Abatinya Uhoraho nibavuge babisubiremo bati, urukundo rwe ruhoraho iteka. Indyo y'Uhoraho yarihanukiriye, maze indyo y'Uhoraho igaragaza ibigwi. Oya, ntabwo nzapfa, ahubwo nzaramba, maze mpore namamaza ibikorwa by'Uhoraho. Ibuye abubatsi bari barajugunye niyo ryahindutse ibuye ry'indemyanzu. Uhoraho niwe wagennye ko biba bityo, maze biba agatangaza mu maso yacu. Ngo uyu munsi Nyagasani yigeneye nutubere umunsi w'ibirori n'ibyishimo. Isomo rya kabiri ry'umubare wa Paulo mutatifu yandikiye Abanyakolosi, umutwe wa gatatu, umurongo wa mbere kugeza ku wa kane. Bavandimwe, ubwo mwazukanye na Kristo, nimuharanire ibyo mu ijuru aho Kristo ari yicaye iburyo bw'Imana. Nimurangamire iby'ijuru aho kurarikira iby'isi. Koko mwapfanye na Kristo, none ubugingo bwanyu bwihishe hamwe na we mu Mana. Aho Kristo azigaragariza we bugingo bwanyu, icyo gihe namwe muzagaragara muri kumwe na we mu ikuzo ryisesuye. Iryo ni ijambo ry'Imana. Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo mu ivanje ntagatifu kwanditswe na Yohani, umutwe wa 20, umurongo wa mbere kugeza ku wa 9. Ku wa mbere w'isabato, Mariya Madalena azindukira kumva butaratandukana, asanga ibuye ryavuye kumva. Nuko yirukanka asanga Simoni Petero n'undi mwigishwa wa wundi Yezu yakundaga, aramubwira ati, Nyagasani bamukuye mu mva, none ntituzi aho bamushyize. Petero arabadukana wa mwigishwa bajya kumva. Bombi bagenda birukanka, ariko wa mwigishwa arusha Petero amaguru, amutanga kugera kumva. Nuko arunama abona imyenda irambitse, ariko ntiyinjira mu mva. Simoni Petero arumukurikiye, abarahageze yinjira mu mva, abona imyenda irambitse n'igitambaro bari bapfukishije umutwe we kitarambitse hamwe n'imyenda, ahubwo kizingiye ukwacyo ahandi hantu. Nuko wa mwigishwa wari wageze mbere kumva na warinjira aritegereza, maze aremera. Kugeza ubwo bari batarasobanukirwa n'ibyanditswe bivuga ko agombaga kuzuka ava mu bapfuye. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Alleluya, Kristo yazutse, Alleluya, Kristo ni muzima. Bayoboke b'Imana, Yezu Kristo akuzwe. Yezu watsinze urupfu, nakuzwe iwawe. Akuzwe mu mutima wawe, akuzwe mu rugo rwawe, akuzwe iwanyu. Yezu Kristo wazutse, akuzwe. Aha tugeze ni kuri buri munsi. Nawe wakomeje gukora natwe urugendo kuri buri munsi, dutwaje Yezu umusaraba, nizere ko utigeze uhunga, wabanye natwe kugira ngo dukurikire kandi dukurikize Kristo, wewe wadupfiriye, ariko tukaba turi guhimbaza izuka rye.
nawe rero nkwifurije Pasika nziza, wifurize nawe umwegeranye Pasika nziza, Kristo azukire iwacu twese. Niba navuga ko ari ibyago nigiriye cyangwa n'amahirwe ku rundi ruhande, ariko ahantu navukiye ngiye ku giti cyanjye hajya hamfasha rimwe na rimwe kugira ubumenyi niyongera, kugira ubwo numva ibyanditswe bitagatifu. Ni ahantu gukirwa, ikirwa gikikijwe n'amazi, aho bidusaba kwambuka tugiye ahandi, bikadusaba buri gihe gufata ubwato tugiye ahandi. Rimwe na rimwe nkiri umwana najyaga nibaza, naje no kwegera n'abakuru bavuka hafi aho ngaho aho mvuka kuri icyo kirwa, nonaza kubabaza, ese ubuzima bw'aha ngaha burashoboka koko? Ubuzima bw'aha kuri iki kirwa burashoboka? Nuko umusaza umwe arambwira ati, umva rero, uzi ko twebwe twakuze ari ugutunda isoko dufata ubwato tukambuka, ari ukujya kwiga dufata ubwato tukambuka, kwivuza dufata ubwato tukajya kwambuka, kurya ni ukubanza gufata ubwato tujya kwambuka, gukora ni ugufata ubwato tukambuka, gutyo gutyo kujya gushaka ihawe. Mbese kudeya, ubuzima bwacu kuri iki kirwa ni uguhora twambuka. Ubuzima bwacu ni uguhora twambuka, kuko hano nta byadutunga byaba bihari bidusaba kwambuka kugira ngo tujye kubishaka. Mbese ubuzima bwacu ni ukwambuka buri munsi. Nyuma maze kumva uwo musaza ako kanavuze ngo kwambuka buri munsi, kuko ari bwo buzima bwa buri munsi nyine bwo kuba abaturage b'icyo kirwa bambuka buri munsi kugira ngo bajye gushaka imibereho, kudeya, nahise numva nishimye, kuko nanjye najyaga mvunwa cyane no kuba ndi kwambuka ngiye nko ku ishuri, ndi kwambuka ngiye kwiga n'ibindi byinshi ndi kwambuka. Iyo ngiye iwacu bisaba kwambuka, nganyura mu bwato kubera Imana. Ndi gutekereza ku magambo umusaza yambwiye, nibwo kuri iyi Pasika natekereje nti, ariko ubundi ko Pasika bivuga le passage, kwambuka, kandi nkaba narabwiye ko ubuzima bw'abatuye icyo kirwa ari ukwambuka bajya gushaka imibereho, byanteye guha izina aya masomo tujya kuzirikanaho ku ngingo igira iti, Pasika ni ubuzima bwa buri munsi, kwambuka ni ubuzima bwa buri munsi. Ngiye rero mu ijambo rimwe le passage, kwambuka. Niyumva ko ugomba kwambuka buri munsi, nawe biraza kugufasha kumva ko utagomba kwirara, bityo ukaba wanabyuka igicuku ugiye gushaka ubwato kugira ngo ugere gute wambuke, ujye gukora ubundi uze kugarukana ihaho, urye umererwe neza, kuko nyine wambutse. Kwambuka ni ubuzima bwa buri munsi. Ibi kandi bikananyigisha ko ubuzima bwa buri munsi nyine aho wavukiye aho uba bigira uburyo bigufasha kwegera Imana, ndetse rimwe na rimwe ku rundi ruhande rubi bishobora no gutuma uhunga Imana, kuko urugendo rwacu ari ukwambuka buri munsi tujye gushakisha imibereho. Ubuzima ni Kristo wazutse, Pasika ni ubuzima bwa buri munsi, bikaza kumfasha gutirara. Nyuma yo kumva urugendo rukomeye rwa Pasika, Pasika biva ku Giheburayi pasah, kwambuka, guhita, gutambuka. Dukunze kuzirikana ubwoko bubiri bwa Pasika. Hari Pasika y'Abayahudi ubwo bavaga mu Misiri bagiye mu gihugu cy'isezerano, igihugu cya Kanahani, bakanyura mu nyanja itukura bakurikiwe n'Abanyamisiri, nuko bakaza kwambuka bakarokoka, la liberation, ukubohoka. Y'Abayisiraheli tukibuka nanone Pasika y'Aba Kristo, ariyo turi guhimbaza, Kristo wababaye, Kristo wapfuye, Kristo wazutse. Ngiye batisimu yacu tubatirizwamo muri Yezu Kristo wazutse. Ni niyi tuje guhimbaza natwe, twongera kwibuka Yezu waducunguye, witanze ku gitambo kizima agira ngo turokoke, tubeho, tumererwe neza, tugire ibyishimo mu uyu mutsindo wa Kristo. Ntabwo Yezu tumuhimbaza gusa kuri Pasika nk'iki gihe umutsindo we, ahubwo buri gihe Yezu ahora atsinda bwa buzima nababwiye bwa buri munsi no kwambuka buri munsi. Le passage, Yezu ahita buri munsi, Yezu atambuka iwacu buri munsi, buri munsi aratsinda, akongera agatsinda ibishuko biri muri twebwe, akongera agatsinda amahane ari muri twebwe, akongera agatsinda icyaha kiri muri twebwe, kuko Yezu atambuka iwacu buri munsi. Kuko Pasika nyine n'ubuzima bwa buri munsi ni ugutambuka no kwambuka buri munsi. Twumvise amasomo atagatifu yo kuri uyu Pasika. Petero wa wundi wihakanye Yezu ashize ubwoba, akavuga ashize amanga, akamamaza Yezu Kristo wapfuye akazuka. Mu batware bari bari aho ngaho n'ibindi bikomerezwa byose, Petero agatinyuka akavuga, kandi tumuzi nk'umunyabwoba. Kubera iki? Kuko Kristo yamutsindiye iki? Yamutsindiye ubwoba. Ndagusabira kugira ngo Kristo agutsindire ubwoba, kuko ubwoba ni ikimenyetso cya sekibi, ushidikanya no kugira ubwoba.
bityo Kristo nawe akorera ibitangaza iwawe, dore ko uyu munsi ari uwo Nyagasani nyine yigeneye nk'uko umwimbi wanza buriya biririmbye. Isomo rya kandi nabyo twakiriye riradukangurira kwambuka tuva mu by'isi tugana mu by'ijuru, tujya gushakisha imibereho, tuzirikana ko imibereho ari ukubona Imana. Imibereho nyakuri ni ukubona Imana. Byaba bimara iki gushakisha ibyo kurya byo ntungisha umubiri ariko ntari gushakisha ibya roho? Kwambuka ni ukurangamira Imana, ni ukurarikira iby'ijuru, ni ukugana Imana, ni ugushakashaka Imana. Twumvise no muri ivanjiri kwambuka, Mariya Madalena yambutse agiye kumva, agiye guhashakira Yezu, kuko kwambuka ni ukujya gushakashaka Imana nyine. Ahageze rero asanze Yezu yazutse. Twumvise urugendo yakoze, akomeza kugenda abibwira intumwa ze. Yezu rero yamutumye ku ntumwa ze kugira ngo ajye kuzibwira ati nazutse, bakazamusanga hehe mu Galileya. Uyu munsi rero ni umunsi wacu natwe guhura na Kristo, guhura n'Imana. Bityo Kristo azutse agakomeza akagumi wacu, kuko akenshi hari ubwo dukura Kristo mu buzima bwacu ati kiriya ni igihe cy'akababaro, kiriya ni igihe cy'agahinda, kiriya ni igihe cy'igisibo. Yezu ubwo ntabwo ahari. Tukumva Yezu hari aho twagenda tunusura ku mwanya we tumwegezayo, nyamara Yezu Kristo ahora ari muzima. Nubwo yapfuye yaranazutse, Yezu Kristo ahora ari muzima wa mubyeyi we. Nk'uko nanjye iyi Pasika irampamagarira guhora buri gihe nihana, guhora buri gihe nisukura, guhora buri gihe ntambuka nkagana ubutungane, nkagana Yezu Kristo w'ubugingo buhoraho, Yezu Kristo watsinze. Buri munsi ni ukurwana ubugamba, buri munsi ni ugutsinda, kandi nkazirikana ko kujya ngo nsinde ntabwo natsinda ntari kumwe na Kristo. Kristo watsinze, Kristo wazutse, nanjye ngomba kwizera ko nanjye agomba kunsindira niba ariko ndi kumwe nawe, nazukanye nawe. Kuri uyu munsi kandi twifatikanya nanone na Bikira Mariya. Bikira Mariya wa wundi Yezu yahetse umusaraba ku rutugu, Bikira Mariya akaheka mu mutima, ari gushengurwa n'umwana we bagambaniye uziza karengane. Bikira Mariya nawe afite ibyishimo uno munsi kuko yishimiye izuka ry'umwana we Yezu Kristo. Mwamikazi wo mu ijuru wishime, aleluya. Nawe rero uze gukomeza uzirikana kuri Regina Cheli, umwamikazi wo mu ijuru nawe arishimye, yishimye izuka. Mu gukomeza tuzirikana ko tudagomba kwirara, ko buri munsi Kristo n'ubundi ntabwo abura mu buzima bwacu, kwago tugomba kumushakashaka buri munsi. Ndifuza ko wazirikana kuri uno mwitozo uza kuguherekeza uyu munsi kuri Pasika, woye kwirara. Nta munsi dutambuka tugana Imana, dushakashaka Imana. Umunsi umwe hirya kure cyane muri Afurika, ngo umusazi ngo yigeze gusara ariko ajyagwa ku ijambo, ngo yigeze kujya mu nzu z'abihaye Imana kuva, ngo agezemo nk'uko arabimenyereye ngo arakomanga, ngo abura n'umuza kumwikiriza, ngo ngera gukomanga biranga, akubita wiye ku rugi biranga. Nuko afata icyemezo, uko yavugaga ati wasanga hano hari ikibazo cyavutse, abihaye Imana ko bari basanzwe banyitaho wasanga bagize ikibazo kiremereye. Nuko agira atya ngo aca hejuru y'igipangu, aramanuka amanukira mu rugo rw'abihaye Imana ababikira. Ageze muri kwa rugo akomeza kuvuza induru ashakisha byibuze n'umwe waza kumwakira kugira ngo baganire cyangwa muhe ku biryo. Nuko amusaza akomeza kugenda ashakisha hose, aza kubona ahantu hamwe ngo hari hacanye, bishoboke ko hari ku mugoroba, ngo guhari muri chapelle oratoire. Nuko amusazi aragenda, ageze none asanga urugi rukinze, arakomanga habura n'umuza kumukingura. Iyo yarakomanga habura n'umuza kumukingura, bigezeho afungura urugi arinjira. Ngana for ukuntu asanze abihaye Imana bameze, nuko ngo abihaye Imana ngo arangije kubareba abona uburyo barambaraye, nuko arisohokera aragenda atangira gutabaza ati mutabare, hari abantu bitabye Imana bari hano, hari abantu bapfuye, hari abantu bahwereye, bararambariye, bashize barahwereye. Nuko mu gihe gito ngo abantu b'ingeri nyinshi bari bamaze gukoranira hafi kuri ya chapelle, baje kureba uburyo abihaye Imana bapfuye kugira ngo bajye kubashyingura. Abadukanye ibitiyo, abadukanye isanduku, abadukanye amasuka n'ibindi byinshi cyane byo gushyingura baje mu butabazi. Nuko baza ari benshi, umurenge wose urahurura n'abandi benshi, uwo muntu abwiye nawe akabwira undi, abantu benshi cyane baza bahuruye nyine baje gutabara no gutaba bitabuze. Nuko bakinguye umuryango wa chapelle aho basengeraga,
ako kanya babihaye imana bahita batera indirimbo nitwunamire isakramentu ritagatifu. Aha, babantu bose bari baje gushyingura, dore ko benshi bari n'abakristo bahita bakiriza iyo ndirimbo yo gushengerera, iyo ndirimbo kunamira isakramentu, bose baratangira baririmba, dore ko babihaye imana bari bari muri adorasiyo, bari bari mu gushengerera. Wa musazi we rero yaza gukomanga yakumva ari umutuzo, yakumva nta uvuga ati bano bantu bapfuye uko biri kose bapfuye bitabye imana. Yaje kurangira icyari deception, kibaye deception, batangiye kwishima, babandi bose batangiye nabo gusenga adoration, gushengerera abaraho bari bahuruye bahura n'Imana kubera Imana bayoboke b'Imana Yezu Kristo akuzwe. Nk'uko umusazi asarakagwa ku ijambo, babandi bose bari bari hirya kure ushobora no kubazana bagahura n'Imana. Nk'uko abacu binjiye ngo baje gusezera bwa nyuma, bikaza kurangira babonanye na Yezu, nabo bahuye na Yezu mu isakramentu y'Ukaristiya. Bose barunaba begera Imana, bayoboke b'Imana Yezu Kristo akuzwe. Nguko kwitaba Imana, buri munsi ugomba kwitaba Imana. Abenshi dukunze kwitiranya kwitaba Imana no gupfa nyine, ariko buri munsi umuyoboke w'Imana agomba kwitaba Imana nyine, ukumva ijwi ry'Imana, ijwi ryo mu mutima rikubwira isakramento. Nubwo Yezu yapfuye akazuka agasubira mu ijuru, ariko nubwo ndakomeza kugumana natwe buri munsi. Pasika n'ubuzima bwa buri munsi, gusenga n'ubuzima bwa buri munsi, guhura n'Imana n'ubuzima bwa buri munsi, kugira akanya ko gutuza ngashengerera ngasenga n'ubuzima bwa buri munsi. Rero hari abantu bamwe kuri nosi babona utuje, babona ntacyo uri kuvuga, bakavuga bati yo yasaze cyangwa yapfuye, ntibamenye ko nyine uri guhura n'Imana, ntibamenye ko witabye Imana. Nawe ujye ugira agahema mu buzima bwawe, witabe ko gato Imana. Umva ukuntu bimera ari byiza igihe warambaraye, igihe upfukamye, igihe uri gusenga, ngiyo pasika yawe. Nk'uko guhita ni ukuva muri mori ukayireka ugashaka akanya k'umutuzo ugasanga Imana. Ngiyo pasika yawe nawe. Kuzuka, passage, pasah, gutambuka, guhita kwambuka, ukava mu mirimo wari urimo ukambuka, ukagana Imana, ukarambarara muri shapeli, ukarambarara muri kiliziya. Abantu benshi pasika dukunze kwifata nyine nk'aho undi mwaka tukazongera tugahimbaza pasika, nyamara buri cyumweru twongera guhimbaza pasika Yezu wazutse na buri munsi, kuko Yezu atunyuraho buri munsi kugira ngo agiye gute adukize. Yamaraso agaciro gakomeye yatumenewe kugira ngo turonke umukiro, turonke ubuzima bw'iteka. Rero kuduhura n'Imana mu mirimo yacu, turi kwambuka, turi kujya gushakashaka imibereho, ibiratwerekeza nanone uburyo tuzahura n'Imana imbona kubone ku munsi w'imperuka, aho tuzazuka tukicarana n'Imana ubuziraherezo. Rero igihuru kizabyara igihunyira ukimenya hakiri kare, nawe rero ube witoza kare ubwo buzima bwo kuzabana n'Imana ubuziraherezo tubutagira hano ku isi. Pasika yacu ni ubuzima bwa buri munsi, kuko Kristo ni muzima, ahora ari muzima iminsi yose. Ndakwifuriza gutaramana na Kristo uyu munsi mukuru, no kuva mu Misiri ujya mu gihugu cya Kanahani. Pasika ni ugufata umusaraba wawe ukawutwara na Kristo, ukajya na Golgota, ukazazukana nawe mukazahura mu Galileya. Pasika ni ubuzima bwa buri munsi bwo kwanga icyaha, kwambuka ayo mazi, kwambuka ukarenga imbibi, kwambuka ukajya ku yindi nkombe, ugahura n'Imana, mugasabana n'Imana, kwambuka ukajya gushakashaka imibereho, kwambuka ugahura na Kristo, kuko Kristo ahora ari muzima. Nawe nkwifurije gutirara, maze nawe aho uri hose uhure n'Imana, uhorane ubutungane bw'Imana, uhozemo umwambaro wa Pasika, ubutungane bwa Kristo. Pasika kandi ni ukwifatikanya na Bikira Mariya mu byishimo yagize kubera Yezu Kristo yazutse, bityo nawe nanjye turushaho kugendana n'uwo mubyeyi, arushaho gutwambutsa tugana Imana, dore ko ariwe nzira ngufi igeza ku Mana. Nkomeje kuyifuriza Pasika nziza, Imana ikomeze kubagirira neza mwese, Imana ibahe umugisha. Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amen. Padiri Masumbuko Ladislas wa Diyosezi ya Cyangugu.